Noneho uravuga ati ishirishwa ifi. Ishwirisha ifi, ishwirisha ifi. Ah, mwa bagabo mwe, abo baba abo buhiye nshimiye rushasijwe. Nkunda byibuze abakobwa barebare ariko atari cyane, ariko bahorose, batabyibushye, batari banini, mbega muri. Wakundana n'umukobwa utabyaye? Babwirwa n'igize ko atabyara. Abikubwiye nyine akakubwiza ukuri. Sha, sinzi ko byakunda, ntabwo mbizi ko byakunda ko nakundana n'umukobwa utabyara. Ubwo se umukecuru nazamubwira iki? Ntanga amano yanjye, amano yanjye hari ukuntu mba mbona inzara zayo zitabera. Iyo nziciye ntabwo mba mbona birimo neza. Igice nkunda cya mbere ni umusatsi wanjye. Umusatsi mwemera kuri buriya, wenda nuko muje nasokoje uyu munsi murantunguye, ariko umusatsi wanjye mwemera kubi, nayo nawugabanyishije. Icyo nabasaba abantu badukurikiye muri kino kiganiro ni uko mwajya kuri channel ya Kebe 250 TV, mugakora subscribe, mugakora link na share, kandi ndabakunda cyane.